Ibihe byiza nshuti abakunzi ba Talk Rwanda, mwibana natwe imigano dukora umunsi ku munsi bigaruka ku makuru na documentary mu ngeri zigiye zitandukanye. Mu ijoro ryo kuri wa gatanu tariki ya 13 Gashyantare umwaka wa 2026 ubwo umuhanzi Yvan Muziki muri kagarubume ya mbere yise Inganzo Nahangarwa yatunguranye yambika impeta umukunzi we umuhanzikazi Marina Deborah amusaba ko yamubera umugore, birangira Marina Deborah nawe abyemeye ko yamubera umugore. Umuhanzi Yvan Muziki yatunguye mugenzi we Marina Deborah amwambika impeta y'urukundo baririmba mu gitaramo yamurikiye alubume yise Inganzo Nahangarwa. Uyu muhanzi Yvan Muziki yasabye umuhanzikazi Marina Deborah ko bashyingiranwa, ibi bikaba byabaye mu ijoro ryakeye ryo kuwa gatanu tariki ya 13 Gashyantare umwaka wa 2026 ubwo haboraga amasaha make ngo hizize umunsi w'abakundana uzwi nka VALENT. Muri iki gitaramo umuhanzi Yvan Muziki yari yatumiyemo abandi banzi batandukanye barimo Masambinore, Jessenore, Itoro ry'inyamibwa n'umuhanzi Kidumu. Ubwo umuhanzi Yvan Muziki yari ari ku rubyiniro yageze hagati atera indirimbo yakoranye n'umuhanzi Marina Deborah, uyu mukobwa azamuka ku rubyiniro yumva ko bagiye kuririmbana bisanzwe. Umuhanzi Yvan Muziki ubwo yari ageze hagati iyi ndirimbo yakuyemo impeta ayereka umuhanzikazi Marina Deborah, undi abura hakwirwa kubera ibyishimo abanza gukuramo izindi impeta zose yari yambaye, ubundi atanga ikiganza bamwambika impeta y'urukundo. Ibyari igitaramo byahise bihinduka ubukwe, inkuru zirahinduka, benshi batangira kuganira mu matsinda inkuru y'urukundo rw'aba bahanzi bombi bakunze kugaragaza mu itangazamakuru ko badakundana nubwo byarangiye babihamirije imbere y'abantu. Umuhanzi Yvan Muziki n'umuhanzikazi Marina Deborah bamaze igihe kinini bavuga mu rukundo, dore ko bakunze kugaragarana ahantu henshi bari kumwe mu bikorwa bigiye bitandukanye, haba mu bitaramo ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye. Ubwo umuhanzikazi Marina Deborah yaramaze kwambika impeta y'urukundo n'umuhanzi Yvan Muziki, yavuze ko yishimye cyane kandi ko byamutunguye kuko atarazi ko iyi gahunda ihari kandi ko yari amaranye iminsi n'umukunzi ariko abona iyo gahunda idahari yo kumwambika impeta y'urukundo. Umuhanzikazi Marina Deborah mu marangamutima menshi akaba yagize ati, byanunguye pe, ndavuga ni ibiki kuko njye nawe ejo twaririrwanye, uyu munsi twirirwanye umunsi wose, ndavuga ni se ibi bintu yabikoze ryari, hari ukuntu uba udafite igitekerezo na gito ku kintu. Umuhanzikazi Marina Deborah akomeza avuga ko nubwo atarabyiteguye ariko akurikije umubano mwiza yari afitanye n'umuhanzi Yvan Muziki yumva ko ari ibintu bisanzwe. Umuhanzikazi Marina Deborah akomeza agira ati, ntabwo nabitekerezaga ariko n'ubundi no byerekezaga, ndatunguwe ariko ndishimye. Aba bahanzi bombi kandi banarimbanye indirimbo yitwa Urugo Ruhire ya Masambinore yasubiwemo n'umuhanzi Yvan Muziki, aho barimbye iyi ndirimbo nyuma y'uko umuhanzi Yvan Muziki amaze kwambika impeta y'urukundo Marina Deborah. Alubumu Inganzo Nashyikirwa ya Yvan Muziki yamurikiwe abakunzi be iriho indirimbo nka Feeling yakoranye n'umuhanzi Bruce Melody, Tonight yakoranye n'umuhanzi The Ben ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Nibyo, reka tubifurize kugira umunsi mwiza w'abakundana, kandi nawe wabanye nanjye kuva ku munota mbere kugera kwa nyuma, reka mwifurize umunsi mwiza wa VALENT. Reka nkubwire ngo icyo ugomba kumenya kandi ukazirikana nuko twifuriza kugira ibihe byiza mu byo ukora byose.